cyane rwose. Ababyeyi batabona icyo gitaramo mu rugo. Ni byizani by'igikundiro kwa bavandimwe babana bahuje. Byari byiza kwa baba hamwe, bakorera hamwe bizera kimwe. Ni byizani by'igikundiro kwa bavandimwe babana bahuje. Byari byiza kwa baba hamwe, bakorera hamwe bizera kimwe. Naki Yesu mu mitima, niwe cyumbo kire mu bumwe. Uwo niwe wadushoboza ubumwe mu kwa rumwe na se. Naki Yesu mu mitima, niwe cyumbo kire mu bumwe. Uwo niwe wadushoboza kumwe mu kwa rumwe na se. Sataninu mwanzi w'ibyiza, yateje amacakubiri mu rugo. Mu masenge co ntibahuza, umwarubaka nahundagasenya. Sataninu mwanzi w'ibyiza, yateje amacakubiri mu rugo. Mu masenge co ntibahuza, umwarubaka nahundagasenya. Naki Yesu mu mitima, niwe cyumbo kire mu bumwe. Uwo niwe wadushoboza kumwe mu kwa rumwe na se. Naki Yesu mu mitima, niwe cyumbo kire mu bumwe. Uwo niwe wadushoboza kumwe mu kwa rumwe na se. Aramukije mwese abamaze kugera kuri uyu murongo, abo duhuriye hamwe twagize amahirwe yo kuramuka hafi na kure. Reka dufatanye gushima Imana ko iduhaye amahirwe yo kubona ubuzima. Dutekereza ko twese tubiziranyeho ko atari ko bose baramutse. Twebwe rero turamutse. Reka dufatanye gushima Imana, irakoze, itugiriye neza, duhaye ubuzima ku buntu, izina ryayo rihimbazwe. Reka rero natwe twishimire ubwo buzima tunayishima kandi twishimira kuyubaha. Nge rero tugiye gufatanya muri aya masaha. Amazina ni Nirere Abele. Mbere y'uko rero turambura ijambo ry'Imana ngo twige, reka tubanze kwiragiza Imana. Urakoze Data wa twese, udukunda, uri mu ijuru. Turagushimye kubw'ineza yawe n'ubuntu bwawe bwinshi uduhaye kuramuka. Duhaye amagara mazima, dushoboye kongera gusubiza ingingo zose mu mwanya wazo. Dutanga inshingano zo muri iki gitondo. Turagushimye ngo izina ryawe rihimbazwe. Uduhaye kuramuka, uduhe n'imbabazi, uduhe n'imbaraga, kugira ngo uyu munsi tube mu butware bwawe, tuguheshe icyubahiro. Umunsi nusoza tukiri bazima, twongere kubishimira izina ryawe. Tugiye kurambura ijambo ryawe ngo twige, ngwino tube hafi, utwigishe kandi dusobanurire. Uduhe kumva, uzadushoboze no kumvira, kugira ngo ibyo ukeneye ko dukora tukiriho tuzabishobore. Kandi ubuzima nibusoza, uzaduhe amaherezo meza. Tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Reka twigire hamwe ijambo ry'umurinzi muri iki gitondo. Ni ijambo rifite insanganyamatsiko itubwira ngo umukristo nyakuri ni umucyo. Iyo umuntu abaye umukristo nyakuri aba ari umucyo, kuko umukristo, imico iranga umukristo iba imeze nk'umucyo, kuko aba ari myiza. Imico iranga ubupagani ikaba imeze nk'umwijima. Noneho iyo umwe ari gukoresha imico myiza, undi agakoresha imico mibi, uw'imico mibi aba ameze nk'umwijima, uw'imico myiza akaba ameze nk'umucyo. Noneho umukristo nyakuri aba ari umucyo. Ubwo rero ntabwo umucyo upfa kwitwa umucyo gusa, ahubwo hari aho uba ukomora iyo mbaraga.
hari imbaraga y'itumanaho igenda iherezanya ubushobozi maze igakwiza umucyo ahantu hose habigenewe n'umukristo nawe aba afite ahantu akomora iyo mico kandi iyo mico nyine akayemerera igakorera muri we maze yakoresha iyo mico myiza uyibonye wese akamumenya kandi akamenya kumutandukanya n'abandi kandi akamenya n'uwabaye we n'uwo ari we n'impamvu rero reka turebere hamwe ngo umuntu ari umukristo nyakuri yabameze ati turahera mu gitabo cya Samweli wa mbere igice cya 7:3 yavuze ngo maze Samweli abwira inzu ya Isirayeli yose ati niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose nimwikure mu imana z'abanyamahanga na Ashitoreti mutunganiriza Uwiteka imitima yanyu aba ari we mukorera Musa nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya. Samweli aganira n'Abisirayeli ngo bari bamaze iminsi baraguye mu buhakanyi basenga ibigirwamana maze Imana ibatera umugongo ibagabiza abanyamahanga maze ubwoko bw'Abafilisitiya burabatera bubagwa nabi bagerageza kwirwanaho bibi by'ubusa maze baratsindwa kenshi barasuzugurika imbere y'abanyamahanga kuko bari bararetse Imana ikomeye Imana yo mu ijuru ishobora byose bihwanya n'abasenga ibigirwamana by'ibikorano maze baratsindwa Imana ibagabiza abo banyamahanga yisungaga maze imaze kubabagabiza bahura n'ingaruka zabyo maze mu gihe cya Samweli agiye kubakorera ivugurura abasaba iki kintu ari cyo umukristo wese asabwa kugira ngo umukristo agere ku nsinzi abicyo yiyemeje kuba cyo ahinduka umucyo ku isi iki kintu buri wese ushaka kuba umukristo kiramureba aratubwiye ngo maze Samweli abwira inzu ya Isirayeli yose ati niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose niba ugarukiye Uwiteka ariko ukabikorana umutima wose nta gice gisigayeyo nimwikure mw'imana z'abanyamahanga na Ashitoreti mutunganiriza Uwiteka imitima yanyu aba ari we mukorera Musa bagombaga guhindukira bakareka ibigirwamana bahisemo maze ngo bakagarura imitima yabo yose kandi ngo bagakorera Imana yonyine aravuze ngo mukorere Uwiteka Musa nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya bagombaga kubanza bagahindukira bagatandukana n'ibigirwamana bari baragiye kuramya bakava mu buyobe bwabo barangiza ngo bakagaruka n'imitima yose buriya yavuze ngo umuntu n'umukristo nyakuri ni umukristo wubaha Imana ngo n'umutima wose umutima we wose ntugire imitima ibiri ngo ugire igice kimwe gikorera ubupagani n'ikindi gice gikorera ubukristo ahubwo ngo ukagarukira Imana n'umutima wawe wose Uwiteka akabari gukorera Musa ntuvange gukorera Imana n'ibindi ngo biharike Imana Imana ntiharikwa ntigira mukeba ngo uvuge ukwiriye gufata umwanya mu mutima wawe ngo akaba ari ukorera n'umutima wawe wose akaba ari ukorera wenyine Musa noneho umukristo nyakuri burya ni umucyo muri iki gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi basobanuraga iri somo tumaze gusoma baravuze ku rupapuro rwa 503 baratubwiye ngo ishyanga ry'Abisirayeli ryakomeje kutayoboka Imana kandi risenga ibigirwamana ryabayeho ubuzima butayoboka Imana ahubwo risenga ibigirwamana bityo bahabwa igihano cyo gukomeza gukandamizwa n'Abafilisitiya kubera ko bari bananiwe kubaha Imana kandi babizi bakajya gukora ibindi bitari biri mu nshingano zabo cyangwa bitakagombye kuba mu ndangamuco zabo maze Imana nayo ngo ibaha igihano ibahanisha kuvuga ngo abo mwagiye kwifatanya nabo
bazabakoronize. Muri icyo gihe Samweli yasuye imidugudu n'imigi byo mu gihugu cyose, agaragaza guhindura imitima y'abantu ngo bahindukirire Imana ya base. Muri icyo gihe bari muri zo ngorane, bari mu musaruro umubi w'umubabaro utewe n'uko nabo bababaje Imana, barayiharitse. Imana nayo irabwira iti ngaho ubwo mwahisemo kundeka mugakurikira Abafilisitiya, imana z'Abafilisitiya, reka Abafilisitiya babakoroneze, bababaze, babakandamize. Ngo igihe bari bari muri iyo mibabaro, muri ibyo bihano, Samweli niho yafashe igihe agenderera imidugudu yose y'ubwoko bwabo, maze ngo agerageza guhindura imitima y'abantu, ababwira ngo bahindukirire Imana ya base, barekeze Abafilisitiya ahubwo bahindukirire Imana ya base. Kandi ibyo yakoze ntibyabuze kwera imbuto nziza. Ibyo bintu yakoze byo kubabwira ngo bahindukirire Imana, ntabwo byabuze kwera imbuto nziza. Bamaze imyaka makumyabiri, bamaze imyaka makumyabiri batsikamiwe no gutwazwa igitugu n'abanzi babo. Bari bamaze imyaka makumyabiri batwazwa igitugu n'abanzi babo, kandi ngo babatsikamiye cyangwa se basa naho babashyizeho ibiro byinshi nk'umuzigo. Abisirayeli batakambira Uwiteka. Samweli yabagiriye inama ati, bari bamaze imyaka makumyabiri mu bucakara, barushye, bavunika, kandi ari ingaruka zo kureka Imana no gusenga ibigirwamana. Maze igihe Samweli yahageraga ngo abagire inama, niho yababwiye amagambo avuga ngo, niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose, nimwikure mu imana z'abanyamahanga na Ashitoroti, mutunganirize Uwiteka imitima yanyu, abari bo mukorera Musa. Aha tuhabona ko idini igaragazwa n'ibikorwa no kuyoboka Imana bivuye ku mutima byigishijwe abantu mu bihe bya Samweli. Muri iki gihe cya Samweli, muri uyu murongo tuhabona ko idini yagaragazwaga n'ibikorwa no kuyoboka Imana bivuye ku mutima byigishijwe abantu muri ibyo bihe bya Samweli, nk'uko Kristo yabyigishaga igihe yari ari ku isi. Nta buntu bwa Kristo kubaha Imana by'umuhango bigaragara inyuma nta gaciro byari bifite mu Bisirayeli ba kera. Ni nako bimeze ku Isirayeli y'iki gihe. Mu gihe cya Samweli ntabwo abantu baretse Imana ngo bareke kuyivuga, ahubwo basigaranye Imana ku izina gusa by'imihango, basigarana ya mihango ya basekuruza, bakomeza gutamba ibitambo, abatambyi bakomeza kwitirirwa iryo zina, bakomeza kujya mu buturo bwera, mbese imihango yose ntacyo baretse, ngo basigarana Imana ku izina gusa. Ariko mu mico, mu myifatire, mu bikorwa, ngo baragiye bayoboka iby'Abafilisitiya, iby'Imana bisigara ari nk'agakingirizo, ari ibintu byo ku maso gusa ariko bitari mu mico. Ngo uko niko Yesu yasanze bimeze, nawe yigisha ahindura abantu ngo bareke imihango ahubwo baba Kristo nyakuri, nk'uko mu gihe cya Samweli byakozwe. Ngo ni nabyo biriho mu Isirayeli ya none muri iki gihe. Noneho ubwo ari uko bimeze, akaba abakristo b'iki gihe nabo bameze nk'abo mu gihe cya Samweli, akaba abakristo b'iki gihe nabo bameze nk'abari bariho mu gihe Yesu yazaga ku isi. Noneho natwe turasabwa kongera gusubira kuri iyi nama ya Samweli ivuga ngo, mugarukire Uwiteka n'imitima yanyu yose, mutandukane n'ibigirwamana by'abanyamahanga, mukorere Uwiteka Musa. Hatubwiye ngo muri iyi minsi hakenewe ububyutse bwo kwiyegurira Imana mu mitima by'ukuri, nk'ubwabaye ku Isirayeli ya kera. Muri iyi minsi ya none turimo hakenewe ububyutse bumeze nk'ubwabaye mu Isirayeli ya kera ku ngoma ya Samweli. Igihe cya Samweli yasanze abantu bararetse Imana, abasaba ko noneho bakosora bakabana
n'Imana atari imigenzo n'imihango ngo ahubwo bagakorera Uwiteka Musa kandi bakamugarukira n'imitima yose ngo no mu gihe cya Kristo yasanze ari uko bimeze aho dusoma muri Mateyo 23 uhereye ku murongo 23 Yesu agaragaza ko abari bariho mu gihe cye abafarisayo ngo bari abantu bari bafite imigenzo n'imihango baziririza cyane ngo ariko barabuze ingingo z'ingenzi zigera kuri eshatu turi kurebera hamwe ingingo itubwira ko umukristo nyakuri ari umucyo noneho mu gihe cya Samweli abantu bari bafite imiterere mibi ariyo batubwiye ngo bakoreraga ibigirwamana noneho mu gihe cya Yesu ngo naho niko byari bimeze ngo none no mu Isirayeli y'iki gihe naho niko bimeze none ngo niyo mpamvu hakenewe ububyutse bukomeye cyane nk'ubwabayeho muri icyo gihe ngaho reka twumve mu gihe cya Yesu yasanze Isirayeli bimeze bite ko batubwiye ngo no mu gihe cya Yesu niko byari bimeze baratubwiye ngo mwebwe banditse n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na nisi na komino mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ngaho twumva ibyo birengagizaga ni ubutabera n'imbabazi no kwizera ibyo mwari mukwiye kubikora na bya bintu ntimubireke mwabarandase bahumye mwe mu mimini mubu ariko ingamiya mukayimira bunguri mwebwe banditse n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwoza inyuma y'igikombe n'imbehe ariko imbere yabyo huzuye ubwambuzi bwanyu no kutirinda mwabafarisayo mwe wa mufarisayo uhumye we banza woze imbehe imbere y'igikombe n'imbehe nyuma yabyo hazabone kuba heza bari bafite imigenzo n'imihango bahaga uburemere aribyo Yesu avuga ngo bajya bafata umubu ngo bajya bamimina umubu mbese baziririzaga ibintu by'imigenzo kugeza ubwo bagera no kutuntu duto tungana n'umubu bakabiha uburemere ngo ariko bagera ku bintu bikomeye nk'ingamiya bifite umubyimba munini ugaragara mu mategeko y'Imana bitihishe ngo byo bakabyirengagiza nko guhangara ku miringamiya maze Yesu arabwira ngo mwaragiye mufata ibyo ngibyo bitaga kuri kimwe mu icumi kuko cyari kirimo inyungu zabo zo kurya maze ngo baragenda birengagiza ubutabera icyo ni kimwe baragenda birengagiza kugira imbabazi icyo ni bibiri baragenda birengagiza kwizera ibyo bintu bitatu Yesu yasanze nta biri mu ishyanga ry'Abayuda mu gihe cy'Abisirayeli mu gihe cya Samweli bari bararetse Imana bayoboka ibigirwamana by'Abafilisitiya mu gihe cya Samweli bariho batakigira ubutabera nta mbabazi bakigira nta kwizera bagira basigaranye imihango gusa none baratubwiye ngo ibyo byari biriho mu bihe muri ibyo bihe byombi ngo ni nabyo biri mu Isirayeli ya none muri iki gihe noneho baratubwiye ngo kubera iyo mpamvu kubera ko habayeho ibyo bihe bibi kaba no muri iki gihe ari byo biriho abantu benshi basigaranye imigenzo yo kwitirirwa iyobokamana ariko ritari mu bikorwa ngo niyo mpamvu hakenewe icyo bita ububyutse baravuze ngo muri iyi minsi hakenewe ububyutse bwo kwiyegurira Imana mu mitima by'ukuri nk'ubwabaye mu Isirayeli ya kera uko Samweli yaje guha abantu inama bakayigarukira n'imitima yabo yose bagakorera Uwiteka Musa ngo ibyo nibyo bikenewe kongera gushyirwamo imbaraga maze hakaba ububyutse mu itorero abantu bakagarukira Imana n'imitima yabo yose baratubwiye ngo ngo kwihana niyo ntambwe ya mbere igomba guterwa n'abantu bose bashaka kugarukira Imana abantu bose bashaka kugarukira Imana intambwe ya mbere basabwa ni ukwihana kuko hari ukuntu abantu bajya baba Kristo umuntu akuzuza ibyo asabwa n'itorero ariko umutima utarahindutse ahantu henshi mu madini atandukanye kubera ko umucyo umaze kwibagiranaho rwose umuntu arahangara akanywa inzoga akitwa n'umukristo agatanga icya cumi n'amaturo yewe akagira n'inshingano yisuza mu idini
umuntu agahemuka akambura akaba hatirinda ariko agakomeza kwitirirwa itorero kandi akayobora mu idini rwose bakabimwemerera. N'abavuga ko ngo batwaye umucyo w'ubutumwa bwiza buheruka bwivugurura n'ubugorozi, iyo mico baragenda bayandura, umuntu agahangara akaba ari mu muryango ari ikibazo mu muryango arimo, niba ari umugabo akaba ari umugabo ariko ari ikibazo mu rugo, abangamiye umugore n'abana kandi agakomeza akitirirwa izina ry'ubukristo, akaba abangamiye abaturanyi kandi akitwa umukristo, akaba abangamiye abandi muri sosiyete kandi akitwa umukristo, akaba mu mirire no mu minywere hari aho agenda yiyandarika kandi agakomeza kumva ahangaye kwitwa umukristo. Iyo mico, iyo miterere niyo ikomeza kugenda ituma umwijima wiyongera, mu gihe abapagani bari bategereje kukubona nk'urumuri rumurika mu mwijima barebeye ku mico, barebeye ku mirire yabo bakamenya ngo burya ibiribwa n'ibi, ibitaribwa n'ibi, impamvu bino bitaribwa bifite izi ngaruka, impamvu ibingibi ari byo bikwiriye kuribwa birimo aya mahirwe, impamvu ibinyobwa ari ibi ni uko birimo aya mahirwe, impamvu bitanyobwa n'iyi, impamvu dukwiriye kwambara neza n'iyi, impamvu tutambara ibi n'iyi. Abapagani bakwiriye kubirebera ku Bakristo bakamenya ibiribwa n'ibitaribwa, bakamenya ibinyobwa n'ibitanyobwa, bakamenya uko abantu bambara, bakamenya ibitambarwa, bakamenya uko abantu bafata imisatsi yabo, bakamenya uko umugabo mu rugo aba ari umugabo, bakamenya uko umugore yifata mu rugo, bakamenya uko abana b'Abakristo bamera mu rugo. Ngo iyaba ibyo byakorwaga n'Abakristo maze tukaba dufite idini ariko igaragarira mu bikorwa, noneho byajya bifasha abapagani kumenya ngo itandukaniro ry'ubukristo n'ubupagani ni iringiri, kandi iyo umuntu ari mu bukristo inyungu zirimo ni uko umugabo n'umugore babana mu mahoro, ni uko babana mu bwumvikane, ni uko babana mu kubaha Imana bikabaha kubahana nabo, noneho bakaba abapagani bazi kubitandukanya neza kuko bafite abo babibonaho. Ariko kuko abakristo batihana, umupagani uri ku ruhande rwawe yajya kureba agasanga nawe imico ntabwo itandukanye n'iye, ahubwo icyo ajya abona gusa ukora ni uko ufite aho ujya wirirwa hitwa ngo wagiye gusenga ku isabato cyangwa se ni ku cyumweru wiriwe mu rusengero, ariko nawe yiriwe mu kabari yataha mu rugo agasanga uko abangamira abo mu rugo rwe nawe ni kubangamira abo mu rugo rwawe, uko abangamira abaturanyi nawe ni kubangamira abaturanyi, uko abangamira sosiyete akoreramo nawe ni kuyibangamira, noneho ubwo akaba ari umwijima uhuye n'undi mwijima. Naho iyo umukristo ari umukristo nyakuri, intambwe yo kwihana yarayiteye, ngo niyo ntambwe ya mbere abavuga ko bagiye kuba abakristo, intambwe ya mbere yo guhaguruka uva mu bupagani ni ukwihana. Naho iyo ugiye mu itorero, waba uri mu itorero ry'ukuri, uwayobye we nta kindi yakora yanakora ibyo abayobye nyine, ariko noneho kwitwa umukristo, umukristo nyakuri ni ukwihana, ntabwo ari ukubarirwa mu itorero ry'ukuri, ahubwo ni ukuba warihanye, uko kuri ubamo kukaba kwaraguhinduye ugasa nako, ukaba uri umugabo usa n'ukuri wizera mu rugo rwawe, ukaba uri umugore usa n'ukuri wizera mu rugo rwawe, ukaba uri umwana usa n'ukuri wizera mu muryango wanyu, muri sosiyete, mu baturanyi. Noneho abantu bajya bakubona kuko uri umuntu wihanye, bakajya basanga uhereye ku mivugire, imitekerereze, imirire, iminywere, imyambarire, imisokoreze y'umusatsi, imyitwarire, hose bakajya babona warakosoye, warihanye. Noneho niho abantu bareba bakavuga ngo kubera ko uriya muntu atambara nkatwe, impamvu igisubiza akavuga ngo ni uko yabaye umukirisitu, kubera iki atarya nkatwe ni uko ari umukirisitu, kubera ko atanywa nkatwe ni uko ari umukristo, kubera ko yitwara kuriya ni uko ari umukristo. Noneho ngo nitugera kuri iyi ngingo tuzaba tugiye kubera abandi umucyo. Ngaho reka tubisome, iyo umukristo yihanye akaba umukristo nyakuri aba ari umucyo, iyo wanze kwihana uba umwijima. Kuba umukristo nyakuri ni ukuba umucyo, kwanga kuba umukristo nyakuri ni ukongera umwijima uwari uhari mu bapagani nawe ukaba ugiye kuwongera. Muri iki gitabo ni mu butumwa ku basore, reka turebe iyo umuntu abaye umukristo ariko utarihanye aba atwaye iki abo hanze,
baratubwiye ngo ni 111 haratubwiye ngo abari bari mu nzira ngari nyamara bakavuga ko babarizwa muri wa mubare w'abagendera mu nzira ifunganye abari babakikije bashoboraga kuvuga bati ntabwo mutandukanye natwe twese turi kimwe twambara kimwe kandi tuvuga kimwe kandi dukora bimwe aba bantu bavuga yuko bari mu nzira ifunganye ngo nyamara mu mico yabo bagaragara ko bibereye mu nzira ngari ngo abari babakikije bajyaga babareba ngo bakabwira ngo yewe mwebwe ngo ababakikije baravugaga ngo mwebwe baravugaga bati ntabwo mutandukanye natwe twese turi kimwe twambara kimwe tuvuga kimwe kandi dukora kimwe urumva ko babajijishije bagatuma bari hanze bavuga bati ese nuko bakurikira ubundi aho dutandukaniye ni hehe mu myambarire ni kimwe mu mivugire ni kimwe mu bikorwa turi kimwe none se baturushike angira bati neretswe ko kugera ikirenge mu cyabisi byakorwaga na bamwe mu bavugaga ko bubahiriza isabato yo nabonye ko bari igitutsi ku byo bavuga ko bizera ndetse ni igitutsi ku murimo w'Imana babeshyera ibyo bahamya ko bizera batekereza ko batandukanye n'isi ariko mu myambarire mu biganiro ndetse no mu bikorwa bajya gusa rwose n'abisi ku buryo nta tandukaniro riri hagati yabo nababonye bari kurimbisha imibiri yabo ipfa ishobora igihe cyari cyo cyose gukorwaho n'urutoke rw'Imana maze ikaryamishwa ku buriri bw'agahinda gasaze iyi mibiri ipfa iyi mibiri irwara iyi mibiri ibora ngo niyo yari yarabamariye igihe ngo bayitayeho bari kuyirimbisha ubwo bageragezaga uguhinduka kwabo kwa nyuma agahinda k'ubwo bakari gatewe n'urupfu byashegesha impagarike yabo maze bakabaza bati mbese ubu niteguye gupfa ese niteguye kuzahagarara imbere y'Imana mu rubanza no kuzanyura imbere y'ahagaragarizwa byose ibi ngo bajya babyibuka ari uko begereje gupfa ngo niho buri wese atangira kwisuzuma ari mu marembera ngo niho atangira gutekereza urubanza rw'Imana noneho aya nari nitayeho naya dutangiriyeho batubwiye ko aba bantu bakoze ibitandukanye n'ibyo bizera ngo babeshyera ukuri bavuga ko bizera bari mu isi bavuga ko batandukanye n'isi ngo ariko basa n'abisi mu myambarire mu bikorwa no mu biganiro none abisi bajya babareba bakavuga bati mwebweho ntacyo muturusha tuvuga kimwe twambara kimwe dukora bimwe ntabwo mutandukanye natwe noneho abangaba bateye urujijo n'urwijiji mu bakagombye kubakurikira ngaho twumve iyo abantu babaye abakristo nyakuri ukuntu ari umucyo hepfo ugo rupapuro rw'112 baratubwiye ngo nabonye ko amagambo imyambarire n'ibikorwa bikwiriye kuvugira Imana nibiba bityo imbaraga yeri ihinduriza ahabwa abantu bose niduhinduka abakristo nyakuri mu magambo mu myambarire mu bikorwa icyo gihe imbaraga ihindura abantu izahabwa bose kandi abantu bose bazamenya ko imbaraga yera ihindura imbaraga yera ihindura kandi kwizera ko Kristo agiye kugaruka bigira icyo bihindura bigira icyo bigira kandi bati ni nibiba bityo imbaraga yera ihinduriza habwa abantu bose kandi abantu bose bazamenya ko aba bantu babanye na Yesu nitukorera Imana nituba abakristo nyakuri tugahinduka by'ukuri tuzaba umucyo ngo abantu bazajya batureba ngo aribo batanga ubuhamya bavuge ngo nukura aba bantu babana na Yesu urumva ko iyo ubaye umukristo w'imihango utuma bo hanze nabo bakuburaho ubuhamya bwagukurikira ngo bakavuga ngo ababo ntacyo baturusha dukora bimwe twambara bimwe turya bimwe tuvuga bimwe ngo ni benshi bitwa ko ari abakristo ngo ariko bajya bagera ikirenge mu cyabisi ngo bakabaho ubuzima bwo kubeshyera ukuri bavuga ko bizera kandi bakabaho ubuzima bwo gutukisha ukuri bavuga ko bizera bagatuma abari mu isi bakagombye kuba b'Imana babura irembo banyuramo ngo baba abakristo nyakuri kuko bajya kureba abavuga ko bajya gusenga bagasanga nawe mu birwa batongana mu rusisiro urimo mu bagambano urimo mu babeshya urimo
mu basindu urimo mu bazimu urimo mu barya nabo urimo mu bamburu urimo baje kureba bagasanga mu bafite imiterere ibangamiye umuryango nawe urimo noneho bakavuga ati se ababona kubakurikira baturushiki ubwo rero ukabubaye umwijima kuko nta wagukurikira kandi iyo wirigwa mu rusengero na wakirigwa muri kabari mwataha imico igasa noneho iyo uri umukristo nyakuri ngo bajya kureba imyambaro yawe bagasanga uri umukristo ntiwambaye nkabo bajya kureba amagambo yawe bagasanga ntasa na yabo bajya kureba ibikorwa byawe bagasanga ntibisa n'ibyabo ngo barangiza bagatanga ubuhamya bakavuga ngo nukuri koko aba bantu babana na Yesu noneho burya kuba umukristo no kuba umucyo ibaye umukristo nyakuri uburi umucyo ngaho baratubwiye ngo intambwe ya mbere uzatera kugira ngo uhinduke umucyo w'umukristo nyakuri ngo ni ukwihana niyo ntambwe ya mbere iterwa n'abantu bose bashaka kugarukira Imana nta muntu ushobora gukorera undi uyu murimo wo kwihana wo gutera iyi ntambwe nta muyobozi wabikorera umwizera nta mubyeyi wabikorera umwana we nta mwana wabikorera umubyeyi nta mugabo n'umugore bashobora kubikorerana ngo ahubwo uyu murimo ureba umuntu ku giti cye buri muntu ku giti cye tugomba kwicisha bugufi imbere y'Imana maze tukareka ibigirwamana byacu nitumara gukora ibyo dushoboye gukora byose Uwiteka azatwereka agakiza ke nitumara gukora ibitureba byose Imana nayo izatwereka agakiza kayo rero turasabwa kuba abantu mu by'ukuri bahindutse ntabwo twemererwa kubaho ubuzima bwo kubangamira abandi ngo dutume bayoberwa inzira ijya mu ijuru bitewe n'uko twiswe iryo zina ariko mu bikorwa ngo tukaba turi abantu babi ugasanga umuntu yitwa iryo zina ngo ni umukristo ariko amagambo ye ibikorwa bye imyambaro ye ngo byo bisa n'iby'abandi bose bamukikije ku buryo ngo abantu bakureba bakavuga bati yewe uyu we ntacyo aturusha ntabwo dutandukanye haba mu mirire haba mu minywere haba mu myambarire haba mu bikorwa ngo bakavuga ngo aba bo rwose turasa ntacyo baturusha noneho ibi ngo ni ukubangamira abantu twari twarasize maze tugatuma bayoberwa icyerekezo cy'iyo turi kujya reka ndagerageze gusoma aya magambo nshaka gusoma turi kurebera hamwe ko burya iyo umuntu abaye umukristo aba abaye umuntu ugiye kumurika akaba umucyo abagiye kuba umucyo umurikira abandi ngaho reka tugerageze kureba aya magambo reka tugerageze kureba aya magambo ni igitabo cy'umurimo wa gikristo baratubwiye ngo ni urupapuro rw'113 baratubwiye ngo umwami Yesu arasaba umuntu wese wiyita umuhungu n'umukobwa w'Imana kutazibukira gusa ibikorwa byo gukiranirwa ahubwo agakungahara no mu bikorwa by'urukundo ubu ni ubusabe bwa Yesu abantu bose bavuga ko ari abahungu n'abakobwa b'Imana barasabwa ibi umwami Yesu arasaba umuntu wese wiyita umuhungu n'umukobwa w'Imana kutazibukira gusa ibigirwamana byo gukiranirwa mbese ibyo dusabwa kubireka ariko ntitugarukiraho ahubwo uwo muntu agakungahara no mu bikorwa by'urukundo turasabwa kureka ibyaha byacu twamara kubireka tukaba n'abakungu mu bikorwa byo gukunda ngo kwiyanga ubwe no kwicisha bugufi nyagasani yashyize ahabona umurimo wakomotse ku miterere y'intekerezo zimwe na zimwe no ku mikorere imwe n'imwe kugira ngo tubere akabarore
kugira ngo bitubera kabarore mu murimo wacu. Mbese ibyagiye bishyirwa ahagaragara byabaye ku bandi, nka biriya dusomye ku Bafarisayo, nk'ibyo dusomye ku Bisirayeli ba kera mu gihe cya Samweli, ngo byagiye bishyirwa ahagaragara kugira ngo bibere abakristo bo mu bihe bikurikiraho akabarore. Noneho aravuga ati udafite azakwa n'icyo yari afite, abatabyaza umusaruro amahirwe bahawe ntibakoreshe neza ubuntu Imana ibaha, inyota yo kubikora izagenda igabanuka buhoro buhoro, maze ibyo bashyaga bashobora amaherezo bigashirira mu bitotsi no kugwa ikinya. Abantu bananiwe guhinduka banze kuba abakristo nyakuri, ngo icyo bazakuramo wa muronko uvuga ngo udafite azakwa n'icyo yari afite uzabasohoreraho, ngo bazagenda buhoro buhoro imbaraga yo gukora ibyiza izagenda ishira, ngo kugeza ubwo bazagwa ikinya birangire, bashobore baba abapagani birangire, ubwo bunyedini buzimire burundu. Rero umuntu wese ushaka witwa umukristo, ngo uvuga ko ari umuhungu, uvuga ko ari umukobwa w'Imana, ngo arasabwa guhinduka by'ukuri, ntabe umukristo ngo waretse byaha gusa, ngo ahubwo akabisimbuza n'urukundo, maze urwo rukundo rukamubyarira gukora. Bya bikorwa uzajya ukora nibyo bizamurika umucyo, maze abandi bamenye ngo ni ukuri koko aba bantu babana na Yesu. Ngaho reka, kubera ko igihe cyacu ari kigufi, reka dusome nibura ku mugabo n'umugore ngo babaye abakristo bakamurika uko baba bifashe. Turahera ku mugore, baravuze ngo ni twebwe n'abana bacu, urupapuro rwa 26. Ntiwabasha kwiyumvisha uburyo urugo rutagira nyina w'abana ruba rumeze. Ndese ni ibintu bikomeye kubyiyumvisha uko urugo rutagira nyina w'abana rwaba rumeze. Nyina w'abana niwe zingiro rya byose mu muryango. Nyina w'abana niwe zingiro rya byose mu muryango. Urumva ko niba ari zingiro cyangwa ari ipfundo ry'ibintu byose mu muryango, iyo abaye umukristo akamurika ubwo byose bigenda neza. Iyo abaye uw'idini w'umunyamihango utagira icyo amaze, ubwo byose bigenda nabi. Uyu yatera umwijima mu muryango, yatera umucyo mwinshi mu muryango, kuko ngo niwe shingiro rya byose. Noneho baravuze ngo kandi kubwe byose bigenda neza nk'uko byifuzwa. Iyo uyu mubyeyi w'umugore ahagaze neza mu muryango, ngo ibintu byose bigenda neza nk'uko byifuzwa, arasabwa kuba ahagaze muri uriya murongo dusomye ngo azabe ari umuntu ukorera Imana, uhereye mu magambo, mu myambarire no mu bikorwa, ngo maze abantu nibamureba bajye bavuga ngo ni ukuri koko uyu muntu abana na Yesu. Aramutse adahari, iyo nzu aba ari umusaka nubwo yabituwemo n'abantu benshi. Nyina w'abana aramutse avuye mu rugo akaba atarurimo, nubwo rwasigara mu amoko y'abandi bantu benshi ariko ukuyemo nyina w'abana, ngo urwo rugo rurimo benshi batagira umugore rwaba rusigaye rwitwa umusaka. Niby'ukuri kose w'abana ariwe ubashakira umutsima, nyamara nyina w'abana niwe ufata ayo mafaranga akayahinduramo ibintu by'ingirakamaro bifatika. Mbese ubwo umugabo azana amafaranga, umugore akayaguramo ibyo kurya by'ubwoko bukenewe, akayaguramo imyambaro n'ibindi, niwe ubivunjamo ibifatika by'ingirakamaro. Agura imyambaro n'ibyo kurya, akaba akoze umurimo mwiza cyane, niwe uza amakene y'urugo muri rusange, kandi akamenya amakene yihariye ya buri wese mu bagize umuryango. Niwe umenya kwirwanaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, maze akagera ku nyota ya buri wese. Umugore mu rugo niwe umenya akantu kose, niwe ujye umenya ngo hano turacikaniwe, reka tuguze hano, reka dusorome imboga hano, reka uyu nguyu abaretse kugura umwambaro tuzawugura ejo, bityo ngo niwe umenya gucangacanga ibintu, akamenya akantu kose n'umwanya wako, akamenya kwirwanaho no kwita ku makene ya buri wese mu bagize umuryango. Niwe abagize umuryango bategereje ko abakorera byinshi
kandi bikomeye, nyamara ibyo akora ntibihabwa agaciro kabyo. Niwe abagize umuryango bategereje ko yabakorera byinshi kandi bikomeye. Icyakora kandi ibyo ajya akora ntabwo bijya bishoboka ko bihabwa agaciro mu rwego rwabyo. Icyakora ntabwo ari we gusa, n'Imana idukorera byiza byinshi, ariko ntabwo ariko abantu bajya babiremereza. N'umugore ntabwo ibyo ajya akora, kuko ngo Imana ni umuremyi, umugore akaba umutoza ngo afatanije n'Imana kurema. Rero ibyo umugore akora byose ntabwo bitondekwa neza ngo bihabwe uburemere, ariko azabihemberwa n'Imana. Kugira ngo inziga z'umuryango zikore zidakoranyeho, umugore niwe utunganya ibintu kugira ngo inziga z'umuryango zikore zidakoranyeho. Mbese kugira ngo bishye kuri gahunda, umugabo naza ye kuza sitara ku bintu, ye kugongana n'abana, abana be kuryana, ibintu biba biri kuri gahunda, ngo umugore niwe ushinzwe kuyobora izo nziga neza zigakorana, ariko nta rwikubye ku rundi ngo rukomeretse urundi. Urumva ko rero uyu muntu aramutse abaye umukristo w'imihango gusa, umuryango wose wazamba. Noneho baravuze ngo bimusaba gutanga ubuzima bwe ho igitambo cy'igihe kirekire. Uyu mugore kugira ngo arinde inziga z'umuryango zikore zidakoranyeho, biramusaba ko yitanga nk'igitambo, ngo kandi akabikora mu buzima bw'igihe kirekire bitari akanya gato. Kabone nubwo abo akorera batamuha ubuhamya ko bamushimiye imirimo ye, nubwo umugore abo akorera, mugabo n'abana batashobora kumushimira ibyo ajya akora ngo bamuhe ubwo buhamya, ngo ariko arasabwa gukomeza kwitangaho igitambo igihe kirekire, kugira ngo inziga z'umuryango zikomeze gukora kandi zidakoranyeho ngo zikomeretsanye. Ntacyo bimukoraho igihe cyose abona baguwe neza, amakene y'umugabo we n'abana yakemuwe. Iyo nubwo batamuha ubuhamya ngo bamubwire bati turagushima, bamubwire bati warakoze, nubwo ibyo batabikora, ibyo biri mu nshingano zabo ngo bamushime, ariko nubwo batabikora ngo warasabwa gukomeza kwitanga nk'igitambo igihe kirekire, ngo akarinda izo nziga z'umuryango ngo zidakomeretsanya, zikore zidakoranaho, kandi ngo we ntacyo bimutwara, nta n'icyo bimukoraho, ngo apfa kubona abana be n'umugabo we baguwe neza kandi amakene yabo yakemuwe. Hakurya, kuko turi kwihuta kuri urwo rupapuro rukurikiye, baravuze ngo hari ubwiza abagore bose bagomba kugira, bona nubwo baba bagaragaje umunaniro, n'ubwiza n'ubwiza buzaramba, n'igihitoto ryo mu maso rizaba ryaramazweho n'iminsi. Hari ubwiza abagore bakwiriye kugira, bona nubwo baba bafite umunaniro, nubwo ubwiza, ubu bwiza ngo ni ubwiza bazakomeza kurambana igihe kirekire, nubwo baba bafite umunaniro n'igihitoto ryo mu maso rizaba ryaramazwe n'iminsi, ubu bwiza bagomba kubuhorana. Ubwo bwiza baravuze ngo ni umwuka ubatera kugira ijwi ryuje igikundiro, n'uruhanga rukeye. Guhorana ijwi ryuje umutuzo cyangwa se igikundiro, no kugira uruhanga rukeye, ngo ubu bwiza abagore bakwiriye kubuhorana, haba mu gihe bananiwe, ngo no mu gihe iminsi izaba yaramaze kubamaraho itoto, bazakomeze bagire ijwi ryiza kandi bagire uruhanga rukeye. Nyina w'abana agomba kugumana urugwiro rwe, nubwo yaba ananiwe, nubwo yaba ashaje iminsi imaze kumumaraho itoto, ngo ubu bwiza ntibugasaze, azahorane uruhanga rukeye, azahorane ijwi ryiza, kandi azagumane urugwiro. Atari uko ibintu bimeze neza gusa, ahubwo n'igihe yaba asabwa guhagarara ashikamye cyangwa yagwiririwe n'ibibazo biteye gushishwa, nubwo yaba yananiwe, nubwo yaba yagwiririwe n'ibibazo bishishana, ngo nyabuneka ijwi ryiza, uruhanga rukeye, urugwiro ntibikasaze. Nubwo yahura n'ibibazo biteye ishavu by'urucantege, naramuka aranzwe n'izi ngeso azaba uwo kwifuzwa. Nakomeza kugira uruhanga rukeye, akagira ijwi ryiza,
akagira urugwiro ngo no mu gihe cy'ibibazo n'igihe iminsi zaba yamaze kumumara itoto n'igihe azaba afite umunaniro ngo ariko ibi bintu ko ari bitatu ntabyiyambure ngo azabaho ubuzima buzahora bwifuzwa urumva ko azaba ari umucyo umurika azabaho ubuzima buhora bwifuzwa n'abagize urugo rwe bose abuzuzemo ikirere cy'amahoro kabone nubwo umugabo we yaba adashoboye kubigiramo uruhare azabuzuzamo ikirere cy'amahoro nubwo umugabo yaba adashoboye kubigiramo uruhare ngo amufashe rero icyo twitaho gusa ni ukumenya ko iyo umuntu ari umukristo mu by'ukuri aba ari umuntu umeze nk'umucyo umurika reka twihutire ku yindi ngingo dusoza dushyira umusozo reka turebe ngo umugabo se we byaba bimeze bite kuko igihe cyacu ntikitwemerera ko turi buze kugera kuri bose ariko icyo turi igihe abo tu aho dushobora kugera aho turahagera reka turebe ingingo yindi katugere ku mugabo katurebe reka turebe turebe ko tubona iyo paje maze dusome umugabo nawe ibyo asabwa kuzuza kugira ngo nibura nawe aba ari umucyo mu muryango ngo igihe umugabo ariho ibintu bya mbere asabwa kuzuza ngo nawe akwiriye kuba ngo azi yuko akeshwa ibi bintu bikurikira icya mbere ngo umugabo akwiriye kumenya ko ari we ukeshwa imbaraga icya kabiri ngo akamenya ko ari we ukeshwa kuba umutsima w'urugo akaba inkingi urugo rwegamiraho ngo akaba umuntu wiringirwa mu muryango kandi w'inyangamugayo ngo impamvu ngo ni uko abana bazi yuko ngo ise ari umuntu utajya wibeshya reka ndebe ko nyabonye ndayabonye ni urupapuro rwa 31 aratubwira aya magambo mu gihe mu muryango nyina w'abana ahagaze mu mwanya w'ubugwaneza umunyarukundo n'umuhumuriza umugore mu muryango nyina w'abana ngo ahagaze mu mwanya w'ubugwaneza mu mwanya w'ugukunda mu mwanya wo guhumuriza noneho umugabo rero se w'abana we ahagaze mu muryango nk'ukeshwa imbaraga ubutwari n'ubutabera mu myaka ya mbere y'abana bamufata nk'uzi byose kandi nk'udashobora kwibeshya mu bitekerezo atanga umugabo we dore ibyo akeshwa tubisubiremo se w'abana ahagaze mu muryango nk'ukeshwa imbaraga icyo ni kimwe bamuteganyaho ubutwari gutinyuka icya gatatu bamukeneyeho ni ubutabera kuvugisha ukuri mbese niwe ushinzwe urubanza rusesa imanza iyo umugore abana bamaze kumunanira ababwira ati rero murananiye ndabwira so ndabwira papa wanyu noneho ngo ashinzwe ubutabera mu muryango mu myaka ya mbere rero ngo abana be baba bazi ko ise wabo ngo ari umuntu udashobora kwibeshya mu bitekerezo atanga byaba bigoranye kubona abana bakuzi ko uri umuntu utibeshya bagasanga ahubwo ari wowe ubeshya wa mbere wibeshya ukanabeshya abandi ngo bacamigani baravuze ngo base nibo cyubahiro n'ishema by'abana babo umwana ufite se utagayitse imbere y'abandi agenda yemye kandi ntatinye gufata ijambo mu ruhando rw'abandi iyo umwana azi ko afite se w'inyangamugayo wiyubashye ukundwa mu muryango no muri sosiyete muri rubanda ngo uyu mwana bijya bimuha ishema
ngo nawe gufata ijambo mu bandi bikamworohera. Kwishimira ubunyangamugayo bwa se bihinduka ingabo yo gukingira umuhungu wese ugenda ku manga y'ubuzima. Iyo umwana afite ubunyangamugayo bwa se yuririraho biramufasha kugenda muri iyi si meze nk'imanga. Mbega ukuntu se w'abana aramutse akoranye ubutware n'ubunyangamugayo yakingira abana be gutsindwa kwinshi kuzanwa n'urucantege no kuburagizwa. Uyu mugabo aramutse ahagaze neza abana be yababera umucyo akabakingira urucantege no kuburagizwa byuzuye mu isi. Abana bakunda gufata base, abana bakunda gufata se nk'umuntu ukomeye cyane. Abana bajya bafata se nk'umuntu ukomeye cyane, nubwo yaba afite ibiganza birimo amaga n'amabavu akaba atambara gikungu. Nubwo yaba afite ibiganza birimo amaga, nubwo yaba afite ibiganza byuzuye amabavu, intoke zikomeye nk'ibyuma, ngo akaba atambaye neza cyane gikungu, ngo ariko abana baba bafata se nk'umuntu ukomeye cyane. Banezezwa no kumubonana ubushake bwiza no gushima, biherekejwe n'ubugwaneza n'ubugiraneza. Bakorwaho cyane n'uburyo se afata nyina. Abahungu bakunda cyane guherera ku ruhande rwa se, nyamara birabababaza cyane iyo babonye se atagaragaza nyina ubugwaneza n'urukundo. Abahungu bakunda ba se ngo ariko iyo babonye hari ukuntu nyina yabangamiwe na se, abana b'abahungu ngo bibakoraho bakababara. Ngo bamenya kubabarira nyina igihe agaragaweho n'intege nke n'amakosa n'uburakari, bajya bamugirira imbabazi. Baravuga bati yabitewe n'umunaniro cyangwa se n'ubwonko bwe bwari bwarushye. Ariko ntibijya biborohera kubanguka gushakira impamvu amafuti n'uburakari bya se. Iyo nyina yaguye mu makosa bajya bavuga bati mama yari yarushye, mama yabitewe n'izi mpamvu, ngo bakamenya kumwihanganira. Ngo ariko iyo se aguye mu makosa, ngo ntabwo ayo makosa bayabonera impamvu, kubera ko ngo bamuzi nk'umuntu utibeshya, bamuzi nk'umuntu ushobora byose. Iyo ukoze nabi nta mpamvu babona, ahubwo babona wabipanze. Bati ntabwo ajya yibeshya, buriya yabitekerejeho, yaduhemukiye yabipanze. Bahora bashaka kumubona nk'umuntu wuzuye ubugira neza, gushyira mu gaciro imbaraga ibakingira. Bashaka kukubona imbaraga, bashaka kukubona uri umugabo uzi gushyira mu gaciro, bashaka kukubona uri umugabo ubakingira kaga. Iyo hageze ikikunanira muri ibi, ngo ntabwo babona ko byakunaniye, ngo ahubwo baravuga bati papa ntajya yibeshya, papa ntakimunanira, ahubwo buriya yapanze kuduhemukira. Kandi ntibiborohera kumubabarira iyo abuze ingeso bamushakagaho. Ntabwo abana byaborohera kubabarira se wababyaye iyo hari ikintu cyiza bari bakwitezeho bakakibura. Ntabwo bijya biborohera kugira ngo bakugirire imbabazi bakubabarire, kuko ngo nyina we bamugirira imbabazi, kuko baravuga bati mama we n'umunyantege nke, mama yakwibeshya, mama yananigwa, mama hari ibyo yananigwa byinshi. Ngo iyo aguye mu makosa baravuga bati mama we mumubabarire rwose, hari impamvu. Ngo ariko iyo se agize ibintu ananigwa gukora, iyo hari ibintu bamukeshaga bagasanga atabyujuje, ngo ntaho bahera bamuha imbabazi, kuko mu byiringiro by'abana ngo bakuze nk'umuntu ushobora byose utajya wibeshya. Kuvuga ngo kuba utabikoze wapanze kubahemukira, kuba wabitandamishije wapanze kubahemukira. Nta mpamvu n'imwe abana babona ngo yatuma ise adashobora ibikwiriye, ngo bakuze nk'umuntu ushobora gukora ibintu byose neza. Noneho kuba wananiwe ibi bintu ntubikore neza, bakaba bari bakwitezaho ubujyanama bagasanga wasinze. Bari biteze yuko ari wowe muntu ukemura ibibazo bagasanga niwe ho wateje nyina ibibazo. Bari biteze ko ari wowe uri buze kavuga uti ugashyiraho ubutabera ibintu bigatandamuka, bajya gusanga bagasanga ahubwo ni wowe wabitandamishije. Ngo ntabwo abana babona aho bahera ngo baguhe imbabazi. Twihuta, urugo ntiruba rwuzuye iyo rudafite umugabo. Iyo urugo rurimo abagabo benshi rutagira umugore aba ari umusaka, ubwo bisobanuye ngo ni nk'inzu itagira abantu. Naho iyo rurimo abandi bose, rurimo umugore rukabamo abana hakaburamo umugabo, urwo rugo aba ari igice, aba ari inusu. Kabone nubwo bishobora kubaho
ntaboneke mu rugo kenshi niwe ubera amaso urugo bitewe n'uburyo n'imiterere afite kugira ngo intego y'umuryango wihaye igerweho kubera ko umugabo ameze nk'intwaro za musahada buri intwaro ntoya ku rugamba zikoreshwa hafi ariko iyo bigeze aho binanenye bavuga ngo mwiyambaza zazende zikomeye no mu banyarwanda bajya bavuga ngo ibigangaye babitega abagabo iyo hari ingingo zikomakomeye zikeneye kugerwaho mu muryango ngo biyambaza abagabo urugero mwaba mutuye ahantu mukabona habananiye mugeze igihe cyo kwimuka ukavuga uti rero tugomba kwimuka umugore ati rero njyewe gusiga abandi nkagenda njyewe pe sinabishobora umugabo ati none ahangaha uri kubona tuzahaba dute umugore akubwira ati simbizi ariko ntabwo nzimuka sinashobora kugenda uze nasiga abandi nkagenda njyenyine nkagiyeyo ntazi njya kubana n'abantu ntazi reka da akagira ubwoba ngo icyo gihe umugabo ahita afata imyanzuro ishaririye kuko umugabo ngo yaremanwe ubunyamaswa bwinshi gufata ibyemezo bikakaye biramushobokera ngo icyo gihe afata ibyemezo umugore akagukurikira ari kurira ariko akagukurikira ko nta kundi byagenda iyo mugezeyo mugahinga mugacuruza mukubaka bikagenda neza arahindukira akavuga ati ariko papa runaka azi ubwenge akagushima mubonye umusaruro ariko waragiye ari kurira ngo kugira ngo intego z'ubuzima bukomeye zigerweho umugabo niwe uwa mbere mu gufata ibyemezo barazwe ngo nanone kandi kuba mu muryango kwe ntacyo byaba bimaze aramutse amarira igihe cye mu gusoma ibinyamakuru ibitabo cyangwa se akamarira amasaha ye mu rubuga rw'ibinezeza mu runywera cyangwa igihe cyose akakimara yiryamiye kuri ubu ngubu ibinyamakuru ntabwo bikiri ibipapuro ibitabo si ibipapuro ahubwo buno ni ikoranabuhanga ugasanga wibereye muri telefone nta gihe cyo guha abana bawe nta gihe cyo guha umugore wibereye mu gitanda nimwo waheze ngo cyangwa wigereye mu runywera cyangwa wagiye mu bindi bintu byo kwinezeza ngo igihe cyose kigashirira umwo baravuze ngo niba ari uko wifata kuba mu rugo rwa kwawe ntacyo bimaze ubwo noneho wabaye umwijima kuko icyo umuryango wagukeshaga ntikiriho noneho baravuze ngo umugabo mwiza mu muryango atuma umugore n'abana bahora bamutegereje bafite ubwuzu iyo umugabo ari mwiza mu muryango akaba akora bya bindi bikenewe ibyo bamwitezeho ngo abana bahora biteze ko yenda kose yenda gutaha ngo bamutegereje bafite ubwuzu n'urugwiro kubera ibyo bamwitezeho umugore ahora avuga ati iyaba papa wanyu yaraje mutegereze papa araza mwihangane papa araza papa naza mumubwire mbese ngo bose baba bagutegereje bameze nk'abategereje umwami wenda kuza mu gihugu cye noneho burya umukristo nyakuri ni umucyo iyo ubaye utuzuye uba ubaye umwijima rero ni amahirwe ye kubyaza umusaruro ayo masaha y'igiciro cyinshi kabone n'ubwo yaba azabiranijwe n'umunaniro n'amaganya y'umugabo n'ubwo waba ufite umunaniro n'ubwo waba ufite ibikuganyisha ngo ntugatakaze igihe ngo unanirwe kuzuza ibyo umuryango ukwitezeho icyo abo bakunzi be baba bamutegerejeho ni umucyo udahinduka wo mu maso he ngo ubahembuza amahoro n'ibyishimo bo baba bakwitezeho ko wenda kuza ufite umucyo mu maso ugiye kubahembura ibyabayobeye byabananiye byabateye ubwoba ugiye kubiga igisubizo baravuze bati ntazabura kugira igitekerezo cyangwa inama y'ingenzi ibakuza mu burere atahana ntazabura inama ibakuza mu burere atahana ayikuye mu byo yabonye iyo yiriwe ngo ni ukuvuga ngo hari inararibonye yakuye yiriwe yafasha abana be mu kubakuza kandi azashaka uko amenya amakuru y'ibyabaye kuri buri wese ashinzwe muri uwo munsi umugabo iyo atashye ngo arakurikirana agira ngo amenye amakuru ya buri mwana wese ya buri muntu wese uri mu rugo rwe ashinzwe avuga ati wowe ku ishuri byagenze bite aha wowe wari uri mu matungo byabaye bite wowe wagiye gucuruza byagenze bite wowe twatumye kwa runaka byabaye bite ngo akamenye amakuru ya buri wese ngo arebe ko nta watandukiriye ngo atambikire ave mu nshingano yifate ukundi niyita ku byo abana be bahugiramo
nibwo azabamenya neza maze amenye uko abatoza kuba ingiramumaro. Abana bakunda kuvuga inkuru y'ibyababayeho kandi bagashimishwa no kubona ababatega amatwi. Iyo se yirengagije gukoresha uwo mwanya ngo abakorere ibyiza. Iyo abana batashye bashaka kukongorera ibyo babonye, ibibagwa neza n'ibibagwa nabi, ngo ukanga kubatega amatwi, ngo ntubemerere ko ibyo byiza babikubonaho, ngo ako kanya baravuze ngo wowe mugabo niyitege ko mu gihe kizaza azicuza bikomeye bitewe no kubona batakimwumvira. Niba abana batajya bakubwira ngo batega amatwi, akaba kukubwira ngo ikaramu yatakaye bimusaba kubanza guhera ibise, akabwira nyina ati wambwirira papa, noneho aranyica, atakubwira ibyamubabaje, atakubwira ibyamunejeje, atakubwira ibyifuzo bye, ngo witege ko mu gihe kizaza nikamara kuba kagimbi kazakunanira, kazakwivuna nk'umwanzi, kuko n'ubundi nta rugwiro mwari mufitanye. Baravuze ngo umwana abakeneye guhishurira amabanga ye uwo yabonye ko yiteguye kumwumva. Umwana aba yiteguye gutanga amabanga ye ngo ayavuge, ariko ayabwira uwo ari kubona wamwumva. Niyo mpamvu kenshi abana bakunda guhitamo ba nyina bakabagirira icyizere kuruta ba se. Iyo nyina ari we wemeye kumukingukira mu buryo bwihuse, se ntatinda kuzabona ko nyina wenyine ari we afiteho ijambo kandi akabaha inama z'ubwenge. Igihe kizagera ngo nawe uzamenya yuko abana bawe nyina ari we bakunda, ari nawe bumva. Noneho ku bazakomeza iki cyigisho twe turashoje, ngo uzatangazwa no kubona ngo n'igihe muzaba mumaze kuba bakuru, abana bawe bagize amahirwe yo kubona akazi, babonye amafaranga, ngo bazajya baha nyina wowe bakwirengagize, kubera yuko kuva ari impinja ikaramu bayibazaga nyina, ikayiba akayibaza nyina, uwamukubitiye mu nzira akaza akabibwira nyina. Mbese ibintu byose ni nyina yabwiraga, ibimunezeza n'ibimubabaza nibyo yifuza. Ngo uko kuba warabimye igihe ntiwemere ko bakuruhukiraho, ngo bizatuma nabo igihe bazaba babonye akazi bakabona amafaranga, uwo bazajya bahamagara, uwo bazajya babaza amakene, uwo bazajya basohorezaho umutungo, ngo ni nyina. Noneho icyo gihe ubwo bazaha nyina nawe aguhe, nataguha uzabigwamo. Rero umukristo nyakuri ni umucyo. Iyo ubaye umukristo nyakuri uramurika abo mubana, abo muturanye, abo mu muryango, abari bo bose, ngo nibo bajya atanga ubuhamya bakavuga ngo ni ukuri koko uyu muntu abana na Yesu, bashingiye ku magambo, bashingiye ku myambarire, bashingiye ku mikorere. Ngo naho iyo ubaye umukristo w'imihango gusa wo mu nzira ngari, ngo abantu bajya bakureba bakavuga ngo yewe uyu we ntaho dutandukaniye, none se turya bimwe, twambara bimwe, dukora bimwe, aba ntaho batandukaniye natwe, ngo bakaba babayeho ngo ari abantu bo gutukisha umurimo w'Imana, ngo kandi akaba ari abanyabinyoma bajya babeshyira ibyo bizera. Reka Imana idufashe muri aya masaha, umuntu wese arinda ibyo yizera, ube umukristo wihana. Twasi ngo niyo ntambwe ya mbere umukristo atera kugira ngo witwe umuyoboke wa Kristo, ni ugutera intambwe yo kwihana ugatandukana n'ibyaha. Niyo mpamvu twasomye ngo hakenewe ububyutse bufatika muri iki gihe nk'ubwabayeho mu Isirayeli ya kera mu gihe cya Samweli, hakenewe ububyutse bufatika nk'ubwabayeho mu gihe cya Yesu, kugira ngo abantu bahinduke umucyo, twe kuba urwijiji, twe kubangamira abandi, twe gutuma ubukristo butukwa, twe kujya tugaragara ko turi abakristo ariko banyuranyije n'ibyo twizera, ngo duse n'abantu bari kubibeshyera, bari kubitukisha. Noneho umuntu niba ari umubyeyi w'umugore mu rugo ahagarare nk'uko ijambo ry'Imana risaba. Niba ari umugabo bigende bityo, abantu bacu batwigireho. Niba taba abakirisito baturebeyeho, Imana bye kuzabitubaraho, bazabe barahisemo nabi ku bushake. Niba twigana bazabona ubugingo buhoraho. Abaturanyi bizabe bityo, abavandimwe bibe bityo, ndetse naho dukorera muri sosiyete ayo mahirwe bazayagire. Imana idufashe kumva, idushoboze kubyumvira, tube ku isi turi umucyo, twe kuba umwijima, kandi twe kubangama, ahubwo dutunganira abandi kandi tubamurikire, mbese batuboneho icyo bari batwitezeho, mu izina rya Yesu, amena.
ibiri kubera ku isi njyene ubwaba dore abantu baranganye dore abantu baricanye dore inkwazi igaraza kandi ntakaraba ibiri kubera ku isi njyene ubwaba dore abantu baranganye dore abantu baricanye dore inkwazi igaraza kandi ntakaraba isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza ndetse ku irari itangiriro ryo kuramukwa sininga umushyitsi urupfu rugahunga abanyabyaro bazagana hehe ndetse ku irari itangiriro ryo kuramukwa sininga umushyitsi urupfu rugahunga abanyabyaro bazagana hehe isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza ibyo umuntu azaba yarakoreye mu isi ari byiza ari bibi ntazabasha kubyihisha dore ikintu gikomeye kandi gitangaje ibyo umuntu azaba yarakoreye mu isi ari byiza ari bibi ntazabasha kubyihisha dore ikintu gikomeye kandi gitangaje isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza marayika w'uwiteka bambisha amahema yo kugotamuhara akabakiza mbonye kuba mu mana aribwo buryo bwiza ikadushoboza kureba itagaragara na ubundi by'isi byawe benshi mbonye kuba mu mana aribwo buryo bwiza ikadushoboza kureba itagaragara na ubundi by'isi byawe benshi isezerano rihumuriza marayika w'uwiteka bambisha amahema
yakugata ramuha akabakiza. Malaika uiteka wabisha maema, yakugata ramuha akabakiza. Visezerano rihumuriza. Malaika uiteka wabisha maema, yakugata ramuha akabakiza. Malaika uiteka wabisha maema, yakugata ramuha akabakiza. Ibiri kubera nimubyuke, nimubyuke, dore burakeye. Umuseku ratambitse, mukanguke gose burakeye. Nimubyuke, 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 dore burakeye. Umuseke uratambitse, mukanguke gose burakeye. Mugihe nk'iki umwami wacu yabagavuye mu rwiherero, yajyagayo gusaba imbaraga ngo ashobore gutsinda Satani. Mugihe nk'iki umwami wacu Yesu yabagavuye mu rwiherero, yajyagayo gusaba imbaraga washobore gutsinda Satani. Niryamira mukanguke, mutavuka umugisha wa none. Nimusabe murahabwa, mukomange murakingurirwa. Niryamira mukanguke, mutavuka umugisha wa none. Nimusabe murahabwa, mukomange murakingurirwa. Hari imbaraga mu masengesho y'umutima wicisha bugufi. Ntakirusha kandi ntakigusha byabasha kunesha uwo mutima. Hari imbaraga mu masengesho y'umutima wicisha bugufi. Ntakirusha kandi ntakigusha byabasha kunesha uwo mutima. Mu gitondo Yesu mwami yarasenze, yararirimbye indirimbo z'uwo mwami, zakomeza gabantu barushye. Mu gitondo Yesu mwami yarasenze, yararirimbye indirimbo z'uwo mwami, zakomeza gabantu barushye. Uwo n'uwifuzwa ibihe byose, kuba kera kuba ariho n'ubu. Abamwigana by'ukuri bose bazahinduka bagenze nkawe. Uwo n'uwifuzwa.